Imena Sport TV tubagezaho amakuru y'imikino ya siporo agezweho mu Rwanda, muri Afurika n'i Burayi. Dufite umwihariko wo kubereka imikino yo mu Rwanda live. Utarakoze subscribe ahangaha, ibyiza nk'ibyo ni handi wabikura. Kora subscribe nonaha, ibiganiro byacu byose tuteretseho ujye ubikunda, ukande kuri like, udukorere share, uduhe n'ibitekerezo, bizaba bidufashije. Imena Sport TV, home of sport. Reka twongere tubahe ikaze nshuti bakunzi ba Imena Sport, aho muherereye hose twizere ko mumeze neza kandi mukomeza kugenda mugubwa neza cyane. Nkuko bisanzwe rero Mbadi Modric ariko nagomba ningiye nyine kumwe na mugenzi wanjye Sanari Francis. Ya n'urugo rw'imikino Modric na Sanari Francis, ngira ngo kabisa mwaramutse mukurikira uwitwa Tishime Gilbert abagezaho amakuru abagezweho. Ya ni mugenzi wacu, ngira ngo nawe ntago bagenda bamubarana amakuru. Mutere Yambo ahari mu bice bigiye bitandukanye, dore ko aba yagiye kugenda ashaka andi umusore najya aryama. Uriya musore ngo Tishime Gilbert ntago ajya aryama, anabakomeza kugenda ahiga amakuru. So Francis, turaza kugaruka mu ikipe ya Rayon Sport uwitwa Aimable Nsabimana. Uyu nguyu yamaze guhabwa gasopo muri ikipe ya Rayon Sport. Ya Modric Aimable Nsabimana wongeye kugenda atungurana, dore ko uyu musore wibuke ko ubwo Uwayezu Jean Fidel yari akiri mu iyi kipe, uyu musore yagendaga atakazi, dore ko byagendaga binagaragara no gutangira shampiyona. Numwe mu basore batangiye ubona batarimo neza, ubu rero akaba yongeye. Ya turakomeza kugenda tureba ibya Aimable Nsabimana bikomeza kugenda bivugwa muri ikipe ya Rayon Sport. Abandi bakinyi bahawe ubunani awe ntiyigera ananabona. Turakomeza nabyo kugenda tubigarukaho, tunareba byinshi bigiye bitandukanye. Umutoza Robertinho ntago azatoza umukino uzahuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Polisi. Yangira ngo ni inkuru ziri kugenda zica intege abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Modric idore ko kubona kuri derby nk'iyi ngiyi ibikaze, umukino wa Polisi utoroshye, umukino ukabona Aimable Nsabimana ntawari, Robertinho ntawari, kubera impamvu tugiye kugenda tugarukaho. Ya byose turakomeza kugenda tubigarukaho. Rero niba warakoze subscribe ukibuka gukora konsogera, nta kintu kimwe gikwiye kugucika, ariko bike gukora like, share, comment, ubundi kabisa tujye twibanira hano. Ariko kandi nkwibutse ushaka kuba natwe ku rubuga rwacu rwa WhatsApp rw'Imena Sport, ni Imena muri Sport, abarimo abantu bazi umupira kabisa. Aho ushaka kubana natwe rero watwandikira kuri 0788476591 cyangwa ukatwandikira kuri 07275145. Ya tugakomeza kugenda twibanira kabisa, dukomeza kugenda tuganira ku mupira muri groupe yacu ya Imena Sport. Ni byinshi tubukomeze kugenda tugarukaho rero, ubwo twizere ko ikiganiro cyacu abantu mudukurikiye kabisa ibana kubagiye gukanda kuri like. Yo like kabisa ni inkunga ikomeye cyane. Erega ntago buno twe tuba dufite boss dukorera, boss bacu na abakunzi bacu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, dore ko babari na benshi. Nyaboneka buriya bibabaje cyane kuza ukareba ikiganiro ugasiga nta kintu ukoze. Wowe kanda like, ntago ari ibintu biba bigoranye cyane. Kandi like niba utarakora no kuri subscribe, ukandi subscribe, ibyo ngibyo birahagije. Ibyo ngibyo ubashe kubikora, wenda ugakora na share na comment, ibyo aba ari ibintu byiza cyane. Sanari nagira ngo wenda dukomeze kwinda tubwira abantu yuko mu minsi iri imbere bana kabisa Imena Sport tubabikiye byinshi kabisa. Ngo bamwe twatangiye no kugenda tubaganuzaho mu byo tuzaba tubageza. Ariko icyo twabwira nuko mu kwezi gutaha muzaza mukomeza kugenda mukurikira ibiganiro live hano kuri YouTube. Rega buriya ni mu gihe twabona abariho bagenda bitabira cyane, why not tutanabaha na FMs. Byose nimwe mugomba kubitwereka ko mubifite ajya se mufite gahunda, natwe ubundi tukabereka ibyo tubahishe. Sanari reka twanzike twinjire muri ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda ivugwamo amakuru menshi. Ikipe ya Rayon Sport ifite umukino ugomba kuyihuza n'ikipe ya Polisi, umukino ugomba kuba kuri uyu wa gatandatu ku isaha y'isa 12. Twakomeje kugenda tubigaruka kwinjira n'ibihumbi 3, ibihumbi 5, ubwo ibihumbi 3 ani muri regira cyangwa se hamwe muri general
hamwe hasanzwe hano ahatwikiriye ni ibihumbi 5 muri VIP ni ibihumbi 10 muri VVIP bikaba ari ibihumbi 20 ariko ubwo nibigera ku munsi wa match itike ya 3 uzayigura 5 iya 5 igure 7 iya 10 igure 15 ubundi iya 20 uyigure amafaranga agera ku bihumbi 30 n'umukino witezweho byinshi hano umukino abakunzi b'ikipe ya Sport kwita gatoki kandi bavuga bati byanze bikunze ekipe ya Police tumenyereye kwitsinda ya bamenyereye kwitsinda ariko Modric iyi match izagorana ni match iryohe inyuma y'ikibuga bitewe n'ukuntu abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport baba bameze indirimbo zabo murare yabo no naturatuntu baba bazanye ku kibuga inyanya udutaro ni match ubona Modric iri kubera mu kibuga n'inyuma y'ikibuga ariko ugasanga inyuma y'ikibuga niho hari ibirori birenze cyane abantu bacunga umutekano hano ku kibuga by'umwihariko bambaye imyenda w'akazi basaba kwihangana gukomeye cyane ariko nanone abenshi impamvu usanga benshi baba bifanira Rayon Sport aho kubona ko baba baryohewe n'indirimbo z'abareyo ariko ubona ko Modric ni bimwe nagendaga mvuga ikipe ya Rayon Sport harimo utubazo tutari sawa muri ushingiye ku kintu gutubwire utubazo tubi ni ikipe ya Rayon Sport itakaje umwe mu batoza bari bakomeye bari bamaze igihe imutakaje byo simbona reka ari ibintu mubara nk'ikibazo nyine reka kuri Modric kuba umutoza yaratangiranye n'abakinnyi agata urugendo no kuba abagiye kongera kubona undi mushyashya kuko urumva ni ushatse kuvuga abatoza ni benshi ndi kuvuga umutoza wabongereraga yabitsa yaragiye ubu nguko niwe winjiyemo so urumva nimba abakinnyi bari bamenyereye kubana n'uyu munyafrika y'epfo bakaba bagiye guhita noneho bahindurirwaho bakajya mu maboko ya Konei urumva ko ni challenge ziba zigiye kuza kandi baba basaba nabo ubwumvane hagati yabo noneho agahita hakubitiraho iki kintu ikipe ya Sport ngo iri gushwana ngaho abaperezida bagiye bayiyobora harimo uwigumuye ibyo ntacyo byahungabanya ku ikipe ureka gatoya Modric noneho ukumva ngo ikipe ko ikibazo cya Sadat cyaza kigahungabanya rezita z'ikipe ya Sport nta kimwe ibyo byose ikibazo noneho ikindi cyoroshye kumbwira ngo ikipe ya Sport ifite ikibazo cya Aimable Sabimana numwe mu bakinnyi bari bamaze gufatisha hano muri defense mu ikipe ya Rayon Sport icyo ntacyo utazaboneka nta cyuho cya Aimable mbona muri ikipe ya Rayon Sport nta cyuho cya Aimable ngiko kubwanjye impamvu ubwiye ko nta cyuho cya Aimable mbona ahubwo hari ukuntu umuntu agira gutya ukavuga mbona abantu bavuga ngo hari igihe ujya ahantu kure urumva ukavuga ati reka ngende mara iminsi wenda nzagaruka nkumbuye ukazagaruka usanga waribagiranye sinzi niba icyo kintu cyumva so Aimable Nsabimana ari kwigira gutya nyamara Omar Nyingi yarakize so icyo ndi kuvuga rero ahangaha nibyo koko Aimable Nsabimana ni igisubizo cyiza ku ikipe ya Rayon Sport nk'umukinnyi w'umunyarwanda yakabaye iri kugenderaho kuri ubu ngubu siko bimeze ariko nubwo ari igisubizo cyiza ikipe ya Rayon Sport ifite ibindi bisubizo ishobora wenda kudakoresha icyo gisubizo muri defense igahita ishaka ikindi gisubizo muri Betian kubura Aimable Nsabimana ushaka gutuma Kanamugire urumva na Sefu babona umwanya ubwo byumvikane ko kubura Aimable Nsabimana ibi ngibi birahita bifata uwitwa Richard bimushyire hanze y'ikibuga Modric ndabyumva pe ariko iki gihombo baba bafite ku mukinnyi nka Aimable Sabimana bita bituma umutoza ajya muri angaja zo kuba yahita hari umunyamahanga umwe agomba gusohora kandi wari ukenewe kugira ngo yinjize mu kuko biragoranye ko wabona iyi defense ya Rayon Sport ubu nimba Aimable Sabimana adahari irahita terwa na abanyamahanga batanu mwizamu Kadimu Ndiaye n'abakurikiraho babiri bakaba batatu ukongeraho Basane na Faringanye bakaba baruza abanyamahanga batanu byumvikane ko rero ubwo byumvikane ko equipe ya Rayon Sport igomba gushaka igisubizo heherero ayigomba gushaka igisubizo ni imbere ku munani barateresha nge abakinnyi barahari ariko bafite umusore bita Fisto yakina urumva nubwo wenda navuga ko wenda nabisubizo bya Danje Fisto yatanga ariko bashobora gufatikana mu gihe Roger bakamukinishanya na Sefu bombi bagakina Sefu akegera imbere ko Sefu yajyaga hakina bagafata Sefu bakamwegeza imbere ariko uri kumva ko ni umunani upfuye
umunani upfuye Sefu rega Sefu n'umukaseri ariko Sefu ni imbere n'umusanzwe n'umunani yajyaga gukina uretse ibintu byo guhengeka nyine kwa kundi ikipe iba yabuze uko igira ntabwo Sefu ni umukinnyi mwiza uri kurinda rido ya defense ubu no kuri gatandatu ushaka kureba Sefu niho umubona ari gukasa kuko ni umusore kwambura baro yambura baro safote ni umusore ubona ko udapfa gucishaho baro ariko kumubwira ngo uramuha inshingano zo gutanga za pasi zinyerera ku munani azatanga Sefu n'ubwambira biki ibi ngibi yajyaga akina mu ikipe ya Sport umunsi mu ikipe ya Sport yakinaga bagomba agakina imbere yabo Modric ngewe ibi ngibi biranyaburija ikintu kimwe uyu Sabimana Aimable ariko reka atumye umutoza uyu mutoza w'ikipe ya Rayon Sport none umwungirije ibisubizo bizamubana bikeya cyane biruta uko yari bube ahari kuko noneho twibuke yuko uyu Aimable Sabimana yarateye match nyinshi ari kumwe na mugenzi we Yusudiani ntabwo Yusudiani na Omar Nyingi nabo baraziranye ariko nta mikino myinshi wekeje Enoze yari yaravunitse Aimable Sabimana ariko wibuke yuko reka turebe match ko ari match bagiye bakinana kandi ibisubizo match zingaye bakinanye za championnat hagati ya Omar Nyingi na Yusudiani eshatu se ni match noneho ufata match eshatu umugereranye n'uwo bari bateranye match 10 bose cyambere ugomba kumenya bose n'abakinyi b'abahanga yaba Yusudianye yaba Omar Nyingi bose n'abakinyi b'abayobozi mu kibuga uzimamvu banzu nyumve uzimamvu ubona cyane cyane nko mu ikipe ya APRC ubona Crema partnership ya Crema na Soane buriya uko ano muri defense abakinyi bari babiri haba harimo chef patro cyangwa se uyobora undi so uko bagenda bakinana match nyinshi umwe agenda amenya kote faible zundi akamenya uburyo mu coveringa ariko barakinanye match zirenze ebyiri abakinyi b'abahanga bakurirwana mu myitozo ubu ngubu none equipe ya Rayon Sport kuva bazi ko ibyo bisubizo bafite nabo niho abantu bari gukorera imyitozo so simamye ko rero Omar Nyingi n'umukinyi mukuru Yusudianye n'umukinyi mukuru ngiye kubwanjye ndabona ko ikibazo ntabwo cyakabaye kireberwa ku buhanga bw'abakinisha se uburyo bazakinana icyo cyo ntacyo kigomba kugaragara ko twababonye kuri match nyinshi bakinana kandi ntacyo cyagaragaye aho bigomba kureberwa n'iki ese kujyamo kwa abakinyi bombi igisubizo kiraza kuva he ku banyarwanda naho kuba banga bari gukinana nta kibazo andi kubona mu ikipe ya Rayon Sport yaba Omar Nyingi yaba Yusudianye umwe muri bashaka guteza bose abakinyi b'abahanga nyaboneka reka dusimbuke duhite tunajya no ku kibazo nyamukuru cya Aimable Sabimana harimo bamwe bari kugenda bumva ubundi Modric iyi case ya Sabimana ihagaze iti no kuvuga ngo equipe ya Rayon Sport ngira ngo murabyibuka yuko president w'equipe ya Rayon Sport Tadeo Twagirayezu ubwo yakoraga inama n'abayobozi b'amafani club yakomeje kugenda bwira abayobozi b'amafani club yuko equipe ya Rayon Sport igiye kugerageza kugenda iganiriza buri muntu umwe kuri umwe bakareba uburyo bakomeza kugenda bishyura ibirarane bya recruitment ahangaha rero equipe ya Rayon Sport yagize kuri umwe abagenda bishyura ngira ngo urabazi harimo abakinyi bivumbuye bagera kuri babiri uwitwa uyu ni umusore bita Elenga uyu yarivumbuye avuga ati nshaka amafaranga yanjye yose arigendera atakaza equipe ya Sport avuga ati reka tuyamuhe n'umusore bita Basane nawe equipe ya Sport avuga ati nta kibazo zo ninze twazoreka tuyabaye noneho ariko urabizi ko hari abasore bari mu ikipe y'igihugu equipe ya Sport ntabwo yigeze ibasha ko wenda yagana na n'uyu musore bita Aimable Sabimana na equipe ya Sport imufite amafaranga agera kuri miliyoni 10 namuyireke vuba arahita agenda ariko reka turebe ikese ya Aimable Sabimana ko ikibazo cyenewe cyagaragaye so ahanga equipe ya Sport ikintu bakoze niki abahise bafata uyu amafaranga miliyoni 13 bari barimo Aimable Sabimana ubundi buri muntu bamuhaga igice ariko Aimable Sabimana avuga ati no umukini bari beremewe kumuha amafaranga nyuma ya derby reka bamuhe miliyoni 8 bamusigare mu miliyoni 5 bamusunikira miliyoni 8 kuri konti abyumvikane ko abandi basore nk'aba Omar Nyingi uziko bari barimo amafaranga arenga ku 36 amafaranga menshi yaguzwe 37 aza guha 46 yaguzwe 40 bingahe umusore yaguzwe amafaranga menshi ariko nge ndibuka ko cyagiye dukora ikiganiro twari dufite liste yuko asigawemo ibihumbi bigera muri 27 uyu musore rero yishyuwemo ibihumbi bigera kuri 14 asigaramo ibihumbi bigera kuri 13 birumva ko niwe mu equipe ya Sport ifite amafaranga menshi siko bimeze kandi none umunyamahanga wa mu gihugu cy'u Rwanda ukeneye gufasha imiryango yiri hanze urumva ko
harimo abakinnyi nyine bagiye bagaragaza kwihangana. Uyu Aimable Nsabimana we rero ntabwo yigeze abasha kwihangana. Ikintu cya mbere yakoze nyuma kuva mu ikipe y'igihugu Amavubi yahise ahagarika imyitozo mu ikipe ya Rayon Sport. Aho ati nge ntabwo nzongera kwitaba imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport batarama amafaranga yanjye. Nyuma yaho yahise abandikira letre ababwira yuko ibyo mumvikanye ko bakagombye kuba baramwishyuye nyuma ya derby nyuma ya Lion Day amafaranga yose batigeze bayamuha, ahubwo bahisemo kumusigira miliyoni 5 bakamuha miliyoni 8. Ati nanjye rero icyo nifuza nuko twatandukana tugasesa amasezerano mu gihe cy'amezi agera kuri 6 yasejeje mu ikipe ya Sport. Ikiza nuko twatandukana. Ikipe ya Sport ibyo ngibyo barabyumvise, barangije nabo baravuga bati ariko ibyo wakabaye byibuze ubivuga uri umuntu uri mu kazi. Ibyo wakaba ubidiringa ukavuga ati ndi mu kazi ntago nataye akazi, ariko none utaye akazi nawe ubwawe nturi gukora akazi uri kwishyuza. Urumva ikipe ya Sport ikintu bakoze rero nabo niki bamwandikiye letre bamubwira ati wowe ati wataye akazi, ati ibyo uvuga byose umenye yuko tutari kukubara kubera ko wataye akazi, uzaze ubivuge uri mu kazi. Amakuru akomeza kugenda tugeraho nuko ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport ikintu cya mbere babwiye umutoza kwa Misilani, urumva kwa Misilani byumvikane ko Robertinho naho hari bahise bamubwira ati ikintu gishoboka kuri wowe shaka ibisubizo mu bakinnyi ufite, abo udafite ubihore. Ngira ngo ni igihombo gikaze cyane, ariko nyaboneka ubundi uyu Aimable Nsabimana nimba nibuka neza si umwaka we wa kabiri yarari akina no mwaka wa kabiri mu ikipe ya Rayon Sport, kuko umwaka wa mbere yose nyava mu ikipe ya Kiyovu Sport arawukina, yari n'umukinnyi akenshi w'umusimbura. Ikipe ya Rayon Sport ifite umusore nka uriya musore bita bamwitande umusore wagiye mu bihugu by'Abarabu wakinaga mu ikipe ya Rayon Sport Mitima Isaac na Rwatubya Abdul. Byumvikane ko nago uyu Aimable Nsabimana yigeze abona umwanya uhagije wo gukina. Aimable rero aho Mitima agendeye na Rwatubyaye ekipe ya Rayon Sport yese imwongerera amasezerano, ariko none bamusinyisha umwaka umwe kuri miliyoni zigera kuri 13. Abyumvikane ko yaramaze gukina igice, ubwo urumva yarasigaye arburaga imikino 2 ngabakina igice cya sezo, none haburi ikindi gice cya sezo. Byumvikane ko rero Aimable Nsabimana akavuga ati ikiza nuko twasesa amasezerano. Yangira ngo ni igihombo gikomeye cyane, ariko nanone ubundi reka turebe igihe Aimable Nsabimana ubutandukanye n'ikipe ya Rayon Sport nkuko bivugwa. Bundi reka turebe ikipe ya Rayon Sport ya struggling kubera Aimable Nsabimana Modri byanze bikunze mu minsi ya mbere ishobora gustruggling kubera yuko urumva ni ibintu itari yiteze ko ishobora kuba ifite wenda cyane cyane urumva ibibazo bitabijya muri mediane, kuko ikipe ya Rayon Sport cyane cyane ku muntu witari Richard byumvikane ko bitabyoburije Richard ko byamukira hanze y'ikibuga, kubera ko ntago uzicaza Basane ntago uzicaza Fongani, uko niba ukinishije aba defenseurs bagera kuri ubundi byari kuba byiza ikipe ya Rayon Sport ifite umuzamu w'umunyarwanda uri ku rwego rwo hejuru, byari kuba byoroshye bya kuba igisubizo. Ariko noneho ekipe ya Rayon Sport abazamu ifite w'umunyarwanda ifite ntago yigeze ibasha kumuha umwanya ngo byibuze bamuha imikino mikeya abe yagenda nawe amenyera. Ekipe ya Rayon Sport kubera pressure gushaka igikombe cya championa bakomeje kugenda bakoresha Kadim Diaye, ntago nyine bigeze bateganya ko ibingi bishobora kuzaba ngo bateganya ko wenda umunyarwanda bafite bashobora kuzama umwanya. Nicyo kintu mbona gishobora kuzateza ikiwa mu ekipe ya Rayon Sport wenda imikino ibanza, ariko kuva phase retour yenda gutangira ibi Aimable ari kwigira ekipe ya Rayon Sport ishaka kugira gutya ikemera igastruggling imikino 2 igiye gukina ya umukino w'ikipe ya Mukura ndetse n'ikipe ya Police. Ariko none muri phase retour ekipe ya Rayon Sport igashaka kugira defenseur w'umunyarwanda ntabwo yamubura. Reka turebe ku isoko niwe mu defenseur w'umunyarwanda uri kuri level ya Aimable Nsabimana cyangwa se urenze Aimable Nsabimana ubona bakwinjizamo muri uku kwezi kwa mbere. Biracyashoboka cyane. Reka wenda duhere aba defenseurs batari kugaragara wenda nk'abitwa ba Faustin Usengimana ntabwo turi kumenya ngo ba Faustin bari hehe, ariko ibisubizo byaboneka. Reka ikipe ya Sport ifite na Kabange, shano gufata Kabange ese match Musanze si Kabange wayikinnye match Musanze Kabange yarayikinnye. Kabange ni muzima, Kabange nta kosa yigeze akora muri match zinga ekipe ya Sport yakinnye, yaba match ya Musanze ni Kabange wayikinnye, match yakurikiye Kigali ni yebo nyuma gukina ekipe ya Musanze ni Kabange wayikinnye, kandi nta kosa ni match ya Gorilla niba nibuka neza. Oya match ya Gorilla yakinnye na Aimable, sinzi match ndi yakurikiye nyuma ekipe ya Musanze ni Etincelle. Kabange nta kosa yigeze akora. Simamye rero birashoboka ko uku kwivumura kwa Aimable Nsabimana ushobora guhesha amahirwe Kabange ugasanga bo Kabange bizamukiyemo. Twabona tunibaza tuti ekipe ya Sport ibisubizo biri he. Ushobora kujya kubona ukabona kwa Nani Salami afashe uyu n'ubundi Richard amurikiyemo ashyizemo umusore bita uyu nguyu twa turi kuvuga Kabange, ugasanga afashe Kabange nayo Sudiani kandi bakina. Kabange ni umukinnyi mukuru, yari kapiteni w'ikipe ya Gorilla, ari umukinnyi ubanza amaso. Kuba Kabange yakina rero nabyo birashoboka, ahubwo ushobora gusanga Aimable Nsabimana yigize gutya akivumbura akazagaruka nawe asanga bimubereye nk'amajari.
ya Aimable Nsabimana rero ukomeje kugenda yivumbura hano mu ikipe ya Rayon Sport. Ahubwo icyo twakwibaza ese Aimable Nsabimana kwivumbura kwe kuri ikipe ya Rayon Sport bifite rezo ugereranyije ekipe ya Rayon Sport transaction irimo ni ekipe ya Rayon Sport ubuyobozi nyine urumva bavuye mu buyobozi bumwe bwa Jean Fidel Waiza nabo bwa mu amasezerano aje ubuyobozi bushyashya abwumvikane ko mu ubuyobozi bwarahindutse ubuyobozi buraje wise bufatiraho ugerageje kubishyura byibuze Aimable nawe mufite miliyoni 13 mu miliyoni 8 urumva ko ntako batari bagize none n'abakinnyi bose barafite ibirana bya miliyoni zirenga 100 bose bagerageje kugenda babishyura ku buryo byibuze aburi mukinnyi asigara nta kibazo bafite uyu mukinnyi atari ubwa mbere ahagaritse imyitozo akakano ko kujya ahagarika imyitozo bya munsi rero yaba no muri Kiyovu iyi case yarayigiraga erega hari ikintu wenda abakinnyi bo mu Rwanda nibyo kare nahoze nkubwira baba bakeneye n'abajyanama rimwe bari kuri level yo hejuru igihe cyose uyu musore ikipe ya Sport iriho iritwara neza iriho iratsinda why not atari buvuge nimba atari ashimishijwe wenda nayo mafaranga bamuhaye kuko buriya nubwo ibi byose tuba tubivuga nawe hari impamvu aba yabikoze wenda wasanga ari ibibazo abagiye afite bagiye no kwakira umukino wa polisi ariko nimba bagiye kwakira umukino wa polisi amafaranga abonetse yashobora kuba yakwegera nka president wa Rayon Sport na komite kavuga ati rero ngiye mwamaye miliyoni 8 ariko nizakemuye ikibazo nari ifite none rero dore mwabonye amafaranga kuri match ya polisi kuko ibishoboka byose ndahamya ko kuri match ya polisi cyo mbona uyoze ko Sport ntacyo butakoze prime bayibonera igihe urumva nta kibazo cy'imishahara abakinnyi bafite imishahara yabo barayibona niba none babona bateye intambwe bakwereka ko bari kukwishyura bakagwa na promesse bakwereka ko mu minsi bike uri buze kongera kwishyurwa ahubwo ikintu cyamuteye uyu mutima wo kuvuga ati reka nanjye nivumbure aravuga ati ni gute mufata umusore nka uyu Nyakongo Brazzaville amwitambe Elenga utanakina mukamuha amafaranga nk'ayo ngayo none mugafata umusore nka Basane mukamuha amafaranga nk'ayo ngayo none ngiyewe ngenderwaho mukamutari kuma amafaranga yanjye yose ariko n'abakabanki Kipe Sport bafite amafaranga ntabwo yabishyuye yose ariko bari kwitabira imyitozo basefu ushaka gusanga Kipe Sport itarayabaha yose ariko bari kwitabira imyitozo ngiye navuga ngo kuri Aimable Nsabimana yego kwishyuza amafaranga ufite uburenganzira nibyo ufite uburenganzira ariko nanone banza urebe situation ekipe irimo urebe nawe ubyibuze uvuga uti mwakabaye muyamaye kubera impamvu iyi aribyo nakubwiraga bishobora kuzagenda bivangira ikipe ya Rayon Sport amakuru mfite akomeza kugenda ngeraho nuko hari bamwe mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport bamwe mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport bavuga bati ntabwo twatwara igikombe turi kumwe n'umuntu meze Aimable bavuga bati niba turi ku rugamba rwo guhatanira igikombe cya shampiyona akabazo nk'aka kakaba umuntu ati ngende ndashaka none dutandukanye urumva agahagarika imyitozo ngo dutandukane hari amakuru mfite yuko hari bamwe mu bayobozi b'ikipe ya Sport bavuga bati uyu mugabo niba bishoboka mwicare ku meza murangizanye nawe agenda amahoro ako se uri kubona ko kurangizanya nawe ku meza cyaba ari igihombo gikomeye cyane ku ikipe ya Rayon Sport kuko Modric ariko nanone bireta biyoburija yuko muri uku kwa mbere biyipanika ko igomba guhitigura undi mu defenseur n'umunyarwanda ariko nanone itekereza sibyo nanone dutekereze gusa ku ruhande rumwe ndabagarukira ku rundi ruhande nkavuga ni iki cyemezo ntago cyaba ari cyo cyanyacyo ariko nanone niba abantu bavuga bati turi mu rugamba rwo kurwana igikombe cya shampiyona hari kubura imikino igera kuri 2 kugira ngo icyo gikombe cya shampiyona byibuze fazare isoze tuvuga ati byibuze igice cya mbere kirangiye duhagaze neza sibyo mu gihe buri imikino 2 umukinnyi nka Nsabimana Aimable ni umukinnyi mukuru umukinnyi wakinnye mu ikipe ya polisi ni umukinnyi wakinnye mu ikipe ya APR ni umukinnyi wakinnye mu ikipe ya Kiyovu Sport ni umukinnyi mukuru sibyo akaba akoze iki kintu akavuga ati ni wa mukinnyi w'umunyarwanda ntabwo ari umunyamahanga ubikoze aravuze ati reka ngiyewe none ntera intambwe nsabe gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport bo bahita bari bati ikintu cya mbere kibyisha inyuma ni iki ese nuko kuko umuntu akabaye yishyuza wakabaye wishyuza usaba gutandukana n'ikipe cyangwa wakabaye uvuga ati byibuze magaritse imyitozo ariko mu mafaranga yanjye ibyo birashoboka ku ruhande rwa Nsabimana nge namwumva uvuze ati magaritse imyitozo ndi kwishyuza amafaranga yanjye mubanze muyame ariko noneho nshaka ko dutandukana icyo kintu uri kucyumva ni ijambo rikomeye cyane gutandukana ubona ko gusesa amasezerano nimba nabo bari hayi uburere bagati uyu musore Modric niyo mpamvu bamwandikiye letre bamwereka ko ari umuntu wataye akazi kugira ngo nyuma atazaza kuza izindi nkurikiza bavuga bati uko byagenda kose Aimable Nsabimana nataza gushyira ubwenge ku gihe ngabe yakwisura ku cyemezo yafashe bibe ngombwa abisabire ibi bintu byigeze kwa mu ikipe ya Sport sinzi niba ubyibuka abitwa barwatubyaye Abdul
ubwo ikipe ya Rayon Sport yajya gukina igikombe cy'amahoro yerekeza i Huye Rwatubyaye bawunana abakinnyi b'abasinya mu ikipe ya Rayon Sport bose baravuze bati natwe iyi match ntabwo tujya kuyikina urumva noneho umugabo wita Ruvumbu Airtel Nzinga we uramuzi uramukongomani yaravuze ati ngiye match ndayikina ngiye nzi icyo nshaka ni umukinnyi mukuru ngiye nzi icyo nshaka umugabo wita Jean Fidel Wayezu yarababwiye ati abifuza gukina iyi match mubamanure tugende gukinira igikombe cy'amahoro ni tugitwara tugitware ni tutagitwara biba ari ibyo ngibyo urumva barabamanura ariko umuntu yaranje abagira inama yo gutuma abakinnyi ibintu mugiye gukora muzabyicuza urumva abakinnyi bafata icyemezo bavuga ati reka tumanuke nta wamenya Rwatubyaye bikwa ko witwa Rukundo Patrick umwe mu bagabo bagize gutya mu ikipe ya Sport bakambara umwambaro w'ikipe ya APR bigacika sinzi niba uyu mugabo ni wagenga bagira inama aravuga ati muri gutekereza neza ikipe nihura igikombe cya champion urumva aribwo muri buze kuba cyamahoro murumva aribwo muri buze kuba mutekanye murumva aribwo muri buze kuba mwishyuza muri mukuri murumva aribwo muramufitanye umubano mwiza n'abafana cyangwa se abantu bavuga neza mugende murangiza akazi mwishyuze nyuma urumva bivuga ko Rwatubyaye yafashe imodoka yiwe ngashyiramo abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport bari bivumbuye bose ngabimanukanira i Butare nka kapiteni ariko ubona ko ikibazo nanone reka turebe Aimable Sabimana ese ubundi uri kwifuza gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport ese Aimable Sabimana muri uku kwezi kwa mbere ni iyihe kipe mu Rwanda hano ubona yakwerekeza ashaka kudakina wenda hano mu Rwanda akigira mu bihugu by'Abarabu urabizi ko bano bahungu hari igikwa bakono bajya bagira deal bakigira muri za Arabia Saudite muri amakipe yo mu cyiciro cya gatatu bakaba bakina ariko hano mu cyiciro cya mbere mu Rwanda ariko no muri polisi yakina muri polisi ariko polisi wika kari ikipe yamwirukanye yavuye muri polisi murekuye avuga ati ntabwo tukimukeneye aragenda yavuye muri APR murekuye baravuga ati umusore ntabwo tukimukeneye aragenda ugeze amahirwe gukiye mu ikipe muri AS Kigali nawo ubonye ko rapo ikipe y'igihugu uragiye ubaye umukinnyi ngenderwaho urangiza itangiye kwivuga muri AS Kigali nawo ntagakenewe ubundi nuko nyine abakinnyi b'abanyarwanda ubundi ari abakinnyi aha niho yakabaye afatiraga akaba ubundi modeli ati muri polisi muri APR ni byamiriye natwaye igikombe baranyirukana muri polisi baragirukanye muri Kiyovu byaranze reka noneho angaha maje nka Modric buriya hari umusore umwe waje guhabwa amahirwe ubona ko nawe yaratangiye kugenda ava ku gasongero k'aya makipe akomeye umusore nka Sefu yaravuye muri Kiyovu bimeze nabi umwibuke no kuza muri Reyo harimo bamwe bamushidikanyaga ati Sefu agiye n'ubungubu ari no muri Rayon Sport imikino nk'ingahe bamukinisha abantu barasakuza bakavuga ati gute ufata abakaseri babiri ukabakinisha Majari na Sefu wafasha Sefu kamujugunya oya ariko nanone ubona ko Sefu kiriya gihe ntabwo nyine urabona uburyo bagiye mu ikipe ya APRC ntabwo byashimishije abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ubona ko Sefu muri Kiyovu yaravuyeyo yabaye rwamwa ariko yagiye acecetse Sefu yagiye acecetse ariko uribuka ko abareyo nawe batari bamwishimiye Sefu mu bantu bagiye neza muri Rayon Sport Sefu ni abantu bagiye neza ariko Sefu navuga ko ni umwe mu basore yagiye ugereranyije na Manzi Thierry na mugenzi we anuze Jabel Manshi aba basore Jabel na Manzi Thierry nibo navuga ko bakoze amakosa abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport no mu minsi ishize ubwo Manzi Thierry yavuga mu ikipe ya Sto Kigali yabanje kuvuga mu ikipe ya Rayon Sport abafana batireka ati nimuza na Manzi Thierry ibintu byose muramubizambije Manzi Thierry yavuze ijambo ryabaje abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport aravuga ati kuva namenye ikipe ya Rayon Sport ni ikipe ihora muri bibi ni ikipe ihora yambura abakinnyi ni ikipe ihora yambura nyine iryo jambo icyo gihe ikipe ya Sport barimo ibirarane bari guhatanira bw'igikombe cya shampiyona Manzi Thierry ubwitangazamakuru ryamaze kumwegera avuga ayo magambo byaje kubabaza umugabo bita Paul Muvu aravuga ati Manzi Thierry uri kapiteni ntabwo ari wowe kabaye uvuze ayo magambo uvuga ngo Rayon Sport ngo yabaye nkaho ari identite yayo kwambura abakinnyi siko bimeze Manzi Thierry ikipe ya Sport yahise ifata icyemezo bandika lettre baramuhagarika buriya Manzi Thierry yagiye mu ikipe ya APR uyu Muvunyi Paul yabanje kumuhagarika noneho uwitwa tugiye kuri Jabel we kesi urayizi oya Jabel we abareyo banamuhinze Ange we yego nubwo byabasha abakunzi ikipe ya Sport ariko ntabwo bigeze bagira big deal kubera ko uyu mutsinzi Ange we ikintu cyabasha abakunzi ikipe ya Sport ni uburyo yaragavuga ati ngiye kongera amasezerano biteze ngagiye kongera amasezerano biza kurangira bamubonye ishoronge ariko we ntabwo bigeze babigira ibintu bya danje nkuko babifashe kuri Manzi Thierry ndetse n'uyu musore bihita oya mutsinzi Ange ni umusore ubona bagaruka ariko ubona ko igihe Aimable Sabimana hano muri Rayon Sport yaba atandukanye nabo muri ubu buryo
ni Aimable Nsabimana byaba bigoranye ko igihe icyo ari cyo cyose yazagaruka ku gasongero ntabwo yasubira mu ikipe ya APRFC. abonye ikipe ya Rayon Sport ntabwo bari tayari kumucira bugufi ngo bamusabe imbabazi. urumva baravuga ati twebwe icyo twagombaga gukora yego twaraje dusanga ubuyobozi muri biteni sibyo twe icyo twagombaga gukora ni ukumwishyura kandi procedure zo kumwishyura tuzirimo twamwishyura ya mbere none umusore ateye intambwe ati dutandukane. Bamwe mu bayobozi ni ikipe yobowe n'abaperezida bangahe 20 harimo na bamwe bafite imyanzuro ikakaye ariko nanone Prosper yari mu nzove komeza kugenda aganiza abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport wenda ibi byari bitaraba urumva ngo yandike leta isezera abarangije afata amafaranga avuga ati mwakire mugende murye bonane urumva bakoze kuri bonane amafaranga ati muri abagabo kabisa kwa mwime mukitabira imyitozo ako munsi nguyu mu gihe abandi bari kwishimisha mwebwe mukamuri mu myitozo aba amafaranga baravuga ati mugende murye bonane. Uyu mugabo urumva we nta nubwo yigeze yabona ko yakatigeze yitabira imyitozo. Umwe mu bagabo bari kuvuga bati uyu mugabo nk'uyu ubona turi guhatana igikombe cya shampiyona gutya akigira gutya ati uyu nguyu ashobora no kuba intandaro kuba twagitakaje. Rero nyine Modric iki gita kitwereka nyine ya myumvire y'ababakinnyi kare twahoraga tugarukaho bahani wacu ndetse nimba umukinnyi Modric ari mu abajyanama Modric ibi ngibi umukinnyi ari muri mood nziza y'uko ikipe iri guhatanira igikombe kandi arabizi bura nakundaga umutoza Masudi Juma ngo interviews ziwe buriya ngo mu gice cya mbere we yinjiraga mu rwambarira akareba abakinnyi akababwira ati ntabwo muri gukorera ikipe ya Rayon Sport muriho murakorera abafana akavuga ati twebwe ikipe ya Rayon Sport tuyibamo tuyizi gutsinda kwanyu no kwitwara neza nibyo bibahemba mwebwe mujye mu kibuga mwumva ko uramufana uri ara hejuru uri gukubita ingoma ari we muntu uguhemba ugomba n'umubabaza uzahembwa nani. Rero bivuga nk'uyu Aimable Nsabimana abafana ba Rayon Sport batajya binginga n'ubundi nibana mwemera gereka hakabari Yohana Mungane bagiye umubyeyi babyara byanaze ndeba kumvuga nkoranyambaga nta mufana n'umwe waciraga akaru gutega uyu mugabo bita Aimable Nsabimana bavuga batavuga uyu nguyu bazamukoresha tuburi igikombe cya shampiyona bahita batangira kumuzana muri za kesi za Kiyovu kuri yagenda kugura ibikombe. Nabonye bamwe batangiye kugenda bavuga ati ahubwo uyu nguyu ati bamwitondere nahoze mbona abantu bavuga bati niba ngombwa rwose Aimable Nsabimana kandi no mu bayobozi urumva nibyo nkubwira ngo aho umubyeyi byarabareye wagira ngo numwe ubwo twa turi mu nama y'abayobozi b'amafan clubs ndibuka ko umwe mu babyeyi yarahagurutse avuga ati ngiye hari njye ndeba nkagira ikipe ya Sport barandoze atari ko n'ubundi si gusubanze ikipe ya Sport yarandoze ati uziko mu minsi ishize nanjye gutandukana n'umugabo so ugiye kureba abakunze ikipe ya Sport basa nkaho bari uburozi bumwe yaba abayobozi yaba abafana iyo bigeze ku kintu cyo gutekereza ikipe ya Sport sinzi ko bahita babitekereza shaka kujya kubona ukabona Nsabimana Aimable ibyo atari yiteze nibyo bigiye kumubaho. Niba n'umukinnyi wari uri kuza neza ni umukinnyi mu ikipe y'igihugu ya Cani yarari gukina ni umukinnyi w'amagabo mu ikipe y'igihugu itari ya Cani urumva wenda wabonaga yuko nuko wenda byaje kubarabara ikipe y'igihugu ya Cani ibasha kujya muri Cani numwe mu basore b'abasitata kuko wasanga uyu musore ni wakinye match nziza yabereye hano Kigali wenda nubwo ni yabereye muri South Sudan yaje kwitera igitego ako wabonaga ko ari umusore wari urimo neza wabonaga ko ikipe nationale we na Clement nibo bari bayoboye ira defense ariko nyine ibya bindi nyine by'abajyanama no kuba wumva yuko ikintu cya mbere ari amafaranga ntibarebe kariyeri nyine reka dutegereze wenda nubwo ubuyobozi bw'ikipe ya Sport buvuga ngo ntago buri buce bugufi buriya icyo nkundira abayobozi nk'aba ngaba baba bafite mu mutwe buri uno musore n'abamwegereye bamugiriye inama akagenda akicara akandika letera agasaba imbabazi nacyo ngiye mbona gikwiye kuri Aimable Nsabimana akaza umwana agenda yicare yandike letera isaba imbabazi ko Aimable yakoze amakosa asaba gutandukana aho kugira ngo usabe ati munyishyure byibuze ngenda asaba ko twasesa amasezerano Aimable niyandike asaba imbabazi bitari ibyo yego nibyo equipe ya Sport yego faza rigiye kurangira muri retour yego Aimable ntabwo yabura ikipe ashaka kujya muri za gasogi zaye zose cyangwa se rega nicyo kibazo cy'abakinnyi bacu reka tubanze turebe ese ni iyihe kipe mu Rwanda ari bujyemo irenze ikipe ya Rayon Sport? No muri polisi birashoboka bari ikibazo cy'abanyarwanda Modric iyo polisi yavuyemo nabi gute ari busubire
ni ikibazo nyine ni bwa budasa bw'abakinnyi b'iwacu tubona yuko uyu mutoza Mashami Vesa nta kibazo yifite muri defense wenda wavuga ngo abanyamahanga nibo bamupushinga kuba yagenda akinisha ariko nanone ese azicaza isa yakubunga kunda akinisha Aimable Nsabimana ngo egare yuko hakicara Sam Ndize kandi ubona ko umunyarwanda kandi sa nyine ndi kukubwira aho turi kumushakira ibisubizo muri AS Kigali naho kubigayo byagora ari umusore bita Franklin ni umunyanigeria uyu mutipe yakinaga mu ikipe ya Sunrise umwaka washize w'imikino none Sunrise igiye mu cyiciro cya kabiri umusore avuga ati nge ntabwo nzajya mu cyiciro cya kabiri uyu musore akina mu ikipe ya Sunrise ekipe yaramushakaga ya APRFC ishaka uyu musore none nyuma abinje mu bintu by'amatransfer ekipe nibwo ya APR itangiye gutekereza baswane ibivuye muri iki kibazo cy'uyu musore bita Franklin bamuvuyeho ariko uyu musore n'ikipe ya Rayon Sport yamushakaga Franklin ariko biza kurangira ikipe ya Sport nabo bayerekeje umutima muri Senegal uziko nibo bantu bambere bandi gushaka Swane kuri Swane byanze bahita babwira ati hari undi mu defenseur hano bamwita Omar Nyingi bavuga ati none reka dutwara uyu nguyu ariko umusore bita Franklin guturuka mu ikipe ya Sunrise kandi none ubona ko Naburegeya Prince ntabwo yamwicaza ari abakinnyi bafite banje Ndahimana Eric babarara ku gatebe bafite barwayi w'ipracide barara ku gatebe bafite abitwa uyu musore bamwita wari kapiteni wabo bamwita Bisha Latifu naho aracyahara bari ku gatebe usura avuga ngazakina he ako nanone yivumbuye wa mugani ndikubona igihe cyo kugaruka kwa mu defense ngo n'ikipe Kabanga zakina Kabanga zabona umwanya Kapange niba ngombwa kipe ya Sport ndi bana habonye netse gisubizo muri Mediane irashoboka ko rishara zavamo bakajya ariko niba babona ko muri Mediane yakivize Kabanga zakina nubwo turo tuvuga ngo Kabange nago turamenya igihe nuza zagarukira uyu Umburenga Fitina afite imvune abona ko umukinnyi bafite utanga igisubizo igihe Serumogo yaba yagize ikibazo ni Kabange nyine rero ako nigiye ariko equipe ya Sport ifite umu defenseur yakuye mu equipe ariko aracyari umwana urumva ariko yagiye gukora test hanze urumva umwana avuye mu cyiciro cya kabiri agiye gukora test hanze ushaka kabiri kamubwira amahirwe y'umukinnyi inde buri bamwita Numpeti wavuye muri tsinda batsinze ntabwo ari Paul Jesus no mu winga Numpeti undi Numpeti we no mu Arsenal ari igiye kwivumbura ko umukinnyi umwe bita igisubizo ku wundi ugasanga nyine uragiye uzi ngo wenda wari warakabye byararangiye ariko ugasanga nyine no aje nta gahunda yo gusubira inyuma afite aba bagabo ba Rayon Sport badafite rero n'impuhwe ko buriya ngewe naravugaga ni Majaliwa n'umukinnyi mwiza ariko siravuga gute ko badafite impuhwe ariko no bataragora nyine Modric ye naravugaga nibaza wenda ashobora kuba yaratanduye uyu Majaliwa yarananiranywe na Jean Fidel ariko ugati Gacinya nazamunanira wenda Gacinya na ba Prosper n'abagabo badire cyane kuko mu nama baranshimishije abagabo bakomeza kugenda baganira bavuga ko ushinzwe ibya technique vice president wa kabiri ushinzwe ibya technique ni umugabo bita Prosper yavuze ati ngiyewe niba hari ururimi twebwe tuzi ururimi tuzi ni ururimi rwo kuganira rwo kureshya abakinnyi aturwo nirwo rurimi tuzi ururimi ni narwo rwari rwarananiye umuntu bita Jean Fidel kuko Jean Fidel nyine wabonaga ko ni ukuyobora azigeshi nyine muri ofisi ngira ngo uribuka match ya APRFC haje kugenda havugwamo ibintu byinshi wana ngo afata PR zino nkunu ujye ubonana abasekirite yimanyukira mu nzoga ngo wana imodoka ngo yagenderaga kuko makuru yaravuzwe ngo PR zavuze abagabo bana bikomojeho bari mu nama bamati hari ahantu byari bikomeye cyane ati kabisa ati hari n'inkoni kuko uribuka za speech zibavuga ati ngiye ukankubita ati nukumva wagiye ahandi hantu hatari ariko byumvikane ko ikintu abakinnyi b'abanyarwanda bakeneye ikintu cya mbere bakeneye abajyanama nk'uyu mugabo Aimable Nsabimana ushaka kwibwira ko equipe ya Sport iribuze kukwinginga cyangwa se equipe ya Sport igiye kubihomberamo ariko ugasanga ni wowe muntu ugiye kubihomberamo ambere y'abandi so reka tuve kuri Aimable Nsabimana atwerekeze ku mugabo bita Robertinho uyu mugabo bita Robertinho yagiye mu biruhuko iwabo mu gihugu cya Brazil ariko nyuma yaho Robertinho abizakomeza kugenda bivugwa yuko uyu mugabo atazagaruka vuba kubera ko yagezeyo nyine urumva ibiruhuko bishaka ko wenda byaragenze ukundi kuntu uvuga ko yagize agahura n'akabazo k'uburwayi niyo makuru dufite gusa uyu mugabo aravuga ati nta kibazo hari Selami nta kibazo umutoza byari bitezwe yuko agera mu nzozi kuri uyu wa kane byitezwe ko ejo ariho umuntu ugomba gukoresha imyitozo ubona ko nyine nta kabazo ariko
n'uyu Yamin Selami amaranye nawe amaranye kuko we ariko rero ubona ko uyu mugabo brother uyu mugabo twebwe dusesenguye byaragaragara kuko biragoranye ko bari bubone umutoza w'umunyamahanga utaragiye kurya ibiruhuko ushobora gusanga impamvu yagumanye nabo bari babiziranyeho bashobora kuba barababiziranye kuko gumana uba ukora akazi unamenyere nyine wumve ko ufite inshingano zo kuba umutoza mukuru rero ukasanga nta cyuho gihari kuko ikipe ya Rayon Sport ihari nawe wayitoza se ubundi we ni wayipanga wenda ahantu ushaka kugoranira ari nyine umutoza bari umutoza ashaka kuba ati mfite iminota ngomba gukinisha umukinnyi wenda wowe ukaba utayimenya wenda iminota umukinnyi bagomba gukina kandi agomba gushyira Modric ikipe ya Rayon Sport ni ikipe yamaze kwishyira ku ruhande ubuzi 11 kandi buri iyo bari mu kibuga ureba umukinnyi uri gukina cyangwa se n'utari gukina ngira ngo kuri ya match ya Kiyovu Sport ngira ngo twari twegeranye uri umbwira ati dore umuntu nka Serumogo byanze uribuka ko bari babanjemo Serumogo nuza afite na Ombolenga ari hanze bavuga ko afite umunaniro wa komite n'umukinnyi nka Basane nawe yari yabanje hanze yabanjemo Ikanga ariko ukabona ko buri wese ahita abona icyo cyuho cyo mu kibuga rero simbona ikipe ya Sport bivuga ngo bitwaza ngo ni ikibazo cya Robertinho naga ari ikibazo cya Robertinho byumvikane ko ahangaha bishobora gukomeza kugenda n'undi wenda igishobora kuburana cya gitsure cy'umutoza mukuru nicyo kintu kiba gikenewe akoma ngo umutoza mukuru ahagaze hariya afite igitsure abakinnyi burara ukuntu nyine bavuga ati uyu mutoza aje ashobora kumbuza ariko uyu mutoza wungirije mu ikipe ya Sport ubona ko ari umutoza uri karongo kuko keshi na keshi uzacunge uyu mutoza harimo na bamwe bajya bavuga ati si umutoza ahubwo ni umufana w'ikipe ya Sport kuko uzacunge mu minota 90 akeshi ni uba wohagaza ahubwo ubona uri gutanga kosinye Robertinho yiyicariye kandi ngira ngo turebana match nyinshi uzajya umubona kenshi yasanari rero arebye niyo makuru twari dufite mu ikipe ya Rayon Sport areka dushimira abantu atubabwire ko andi makuru amwe ukomeze kugenda muyakurikira amuganiro byacu biri imbere nabwira ngo mukomeze kugenda mugira intangiriro z'umwaka nziza intangiriro z'umwaka nziza rero ariko bibuke gukora subscribe like share na comment dore ko biba ari iby'ingenzi naho mu biganiro byacu bitaha ciao